Urabona ukuntu iyi nshinzi y'umukobwa imeze. Ntabwo Ugira umenya. Hariya hirya, ntabwo nkeneye kugira guterana amagambo nawe. Umva se, mabuja, nawe. Iki gihugu ko kimaze gusa neza we! Ndabona kino cyana kiro kinkurura cyane, nimba ari uko kinyinyuza imbere cyane, sinzi. Wowe ndeba, ureba akajisho kamwe, na nyoko. Mabuja se? Umugore. Gashabyihoreye, si ubwo wajya gukunda wakundana n'umukecuru gusa. Wenda kwikunda, ntabwo nakundana na mabuja. Uzi ko mabuja burya mbyaye? Ntabwo ubona ko umaze kuba igihugu cyiza ko soni, ntabwo bikwiye ko wajya ku barasa. Koko se nsigaye nsa neza? Ni ukuri, usigaye usa neza cyane pe. Abo nayo mpamvu bya bikorwa niyo nigiriye kuri botike, njya kumva mu bipangu bya ba nyirabuja niko zakoro cyangwa mabuja kanze yumvisha iby'abakozi nkemeze sha.